Usigaye mbere umukino wikunda ngo asa byibuze waba ubizi yuko ni bwiza, biri crazy bikarusha. Ejo bundi muri kabari bari kwitangira ngo ejo ndabeshya y'amaso y'ubudasi. Umva se. Uwa. Uwa. Abe. Sokana. Ubu uri kunywa ibiki aha ngaha hasa gutya? Ese nabona manza n'abashinzwe n'igikoma. Kandi wa mukobwa we. Ha? Ababyeyi barakubwira nuko utumva. Ubushinzi ufite. Ubushinzi ufite. Ese ibyo bagiyemo byose mba ngiye mbabwira. Ndavuze se kubora ngaha ngaha wa. Reka manze nanjye. Kobora aha ngaha, fata umukobozo kubora aha ngaha. Nyine nababwira mama. Ababyeyi nibo bakorora. Kurebara. Abakobwa bari abakera koko. Ubu ngubu imbuga isa gutya, uri aho ngaho uri kunywa igikoma, mukanyura muri gukurura udusore hano ngo tuje ngo kugutereta, imbuga isa gutya. Nababwira kuri mama. Ingurube wazaye ubwatsi. Ntabwo se mama yakubujije no kunkubita. Ehe, yako njye ndi musaza wawe, njye ujye unyubaha nga musaza wawe. Aho papa atari njye mbabari. Ibyo bintu byo kwifata gutya njye nagukubita ngana kwireka. Soko mwa ngombwa se vafu ukubona. Nongere kugaruka aha ngaha hasa gutya, urareba ibyo ndagukorera. Urareba ibyo ndagukorera njyewe. Uzi iki gikobwa gusa. Uyu uyu munsi twakoze oya, ariko shuma wajya ureka kwivumbura nyine. Njye ndi kwitera akamere k'abapfu nko mu masoko ndaba nkugeze kadomo kadomo. Sha waza ko bari kwivumbura, abakiriya bari kuvuga ngo batubuze. Shama urandebera ko nk'ibintu buri gukora kandi wabyuka utuzi. Ariko uruhu rurareba umuntu kiriya kigabo twahuye nimugoroba cyamvunaguye cyamana njye, kandi biriya bigabo bikora ibihede iyo bigeze ku muntu biramufata bikamutwara bakagenda baganira yegura n'akaroni sinzi yakoresha iyo yansobekisha. Ndishimye atashye ari kumva neza neza we arahura bijya kubashiramo n'ibikora by'amaze, ariko rero niko kwanjye kuba gishaka izina ry'Imana, ariko sikarate wanjye n'uwawe. None se nk'uko nguko wagiye n'uzana ngo tugende akanya ukabona kuko bizajya umase ngira ngo batugende n'amasaraye mani. Bigende nyine, ariko umunsi kadomo. Shaganga! Shaganga we! Ye. Ngwino nkubwira di mukuru w'umuntu wanjye we, Yesu we! Mukomere. Yego. Amakuru yanyu. Nikubwira amakuru ni mabi pe. Ni gute? Iriya nzu ibagamo abatinganyi ngo ni abahungu, ariko ni abatinganyi. Yiriya nzu yanjye. N'izina ry'Imana. Abaki? Abatinganyi. Oya, nasizemo abagabo. Ni mama y'Imana ngubwije ukuri cyane ngo nimbone cyandi cyiteye mekapu. Muriya mu nzu yanjye habagamo abantu babiri. Habagamo Bikokora, hakabamo na Kabido. Yego nyine niko kuranda nyirahurume. Bababesheye kandi ubwiraga amagambo wa musaza. Cyangwa ry'Imana tugende turebe Oya, ko tugende mbagere njye tugende. Gira tujyane nawe urugutima. Njye sinarangije ahubwo kabwitwa tutumeka. Urufunguzo tugende. Tugende kadomo se sha tugende mwana batatubura abagabo. Ariko se telefone yanjye yishize he? Telefone. Ndayifite, uzi ngo ntibatubura. Aba bakobwa b'iyi minsi ntibatareba abagabo babo neza, Turabafasha ariko ubu mbese twahinduye ingendo, tukajya tugenda tumeze nka gutya tugenda turi sexy. Mbese uyu munsi tutashizemo agashanga. Agashanga ku mugoroba yacitse. Yacitse. Umugoroba yacitse. Afasha umva ukora akembo ndi gukunda tombe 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 tombe. Hano hari ababebi beza batanje. Batanze singa babanje binopfoshe. Tuvuge amafaranga yawe yose urayazi. Ayasigo si kubona siko mvuye no mu kazi. Ngenda mutahana mu rugo ndagaruka. Arakuvura amavunane yose, aragushyiramo ubugizi. N'imvune mfite zose ziragenda. Ndabikubwiye njye. Tegera zose ko bataragera hano kandi Ndetse bo gato barahagaze. ndabizi zino saba bari hafi Imana. Tegereje gato y'abaraje, ahubwo sinzi impamvu bakerewe ndakazi. Cyane rute kabisa, ndi kumva byakomeye. Mani njye mba ndi kukubwira ngo utwo tuntu twawe uri kwigira amasaha 2. Urayizeye? Hena ndakora atatu n'atatu. Buri gihe ni atatu kabisa. Ndamwizeye njye sinari utwadari. Turahari twa tundi twa nyuma. Kumva amavuta yabo. Kumanza n'ibibazo. Icyo jwi si igiti gabo numvishe bwa. Ah, nta bana ntabwo bagira. Uri gukora. Noneho iki ndi kubona gifite n'ubwanwa Yesu we. Mani. Avuna umuherizi. Abo narimenyereye ni mbwa n'umutipa kugenda kakuba. Uri umutipa uri umutipa. Izi mfundiko ni iz'umukobwa. Ariko nawe romantique. Aba nibo wazanyeho mani aba. Dore ubwanwa bugushatemera bwaje. Kapfumu. Cyane baraba wanzaniye wapi kabisa. Yesu we ndagumana. Ibibazo byacu uko no kuri rese. Bino ntibidutengwa ko muri kino gitondo. Ubundi nka biriya biboga byaravukiye amezi 9 nk'abandi bana. Ngo ni imigirigiri zakoze akagurupe. Si nk'abariya. Kandi wowe bitewe n'uko uvuga ngo Wowe uraje kuba n'umugabo uri kuba n'umukobwa nawe kuba akadomo. siko ubundi ko byabaye turebe ko hari undi mukino umwe. Akazi. Meze bite? Jirani mani twe tubanze dukore na pe. Mwana karimo mani karimo wallahi. Munda zero ewa. Mwana karimo wallahi. Kibeti nanga. Nanga umunsi wose. Ine wowe. Urumva njyewe ubundi ndinda imyaka 60 kandi urabizi zaza aka None se umunsi wose ubundi nangahe? Umunsi wose rwaka imbere yaka inyuma wowe ukamena budodo. Umunsi wose nyine turi kumwe njye nawe. Urabona 30,000. Nawe ndi kugura ikibanza gabanyaho 5 wenda. 25. Nta kibazo. Mwemeye. Ukumva urubizo rwanjye atari urutesi. Reka kunjyana na kure nawe twabikora. Si ufite iwanyu, ufite aho uba. Ibyo ngibyo ndongeraho n'andi mafaranga. Ariko mbese nkubwira mbese wanyu ukiyemo hano. Shaka amafaranga ni mwiza. Cyane kabisa ahubwo nyine tugere vuba. Abakobwa bose baba barabona. Hari umukobwa wabungutse. Oya ntabwo. Mbese ngareba nawe nawe. Tugere vuba tube. Mbese reka manze nkwereke ibyiza bitatse u Rwanda. Nabibonye n'ibindi urabinyereka. Mbese nkuremo no nkurebe se. Ugira vuba. Nyine njye n'indi nanjye kukubwira njye ndahenze. Twabivuganye. Mbese ushaka igihe kingana iki? Umunsi wose. Masha ni umunsi wose ni umunsi wawe. Waciriye ari uzi ko n'amasogonda angahe? Uyu munsi turimo duturanye tubiri. Oya vuga umunsi wose nangahe? Umunsi wose shana ariko si ku munsi wose tugire 26. Umunsi wose ariko areka ngenda no gukorangira ngo utekerere naryo naguhaze. Ndayemeye. Gusa ukuntu wahishije. Tugenda ariko rero turi butinze. Mbese wamanza ukanyereka umuzigo wawe. Enda buhoro. Ariko bwana nini design ntabwo nabyihangane. Aka ni akumiro, Munyarwanda. Intego yawe mubwije kuri pe pe bishoboka. Inzu yawe utaza bayifata bayitomatowe bagira ibyo byacu nk'ibishingwe. Ariko siko kuri kuvugisha ukuri wababonye? Ndakambura, ndakambura. Ibi simbyumva. Iyi nzu barayisohokamo, nibarara bandariye mu nzu ubu ngubu. Umva. Taganga. Amasezerano turayasesa. Taganga. Turayasesa. Taganga. Turayasesa. Ni mama y'Imana. Je turayasesa. Je ntabwo nakondesha inzu abantu bameze nk'inyamaswa. Ubutinganyi bwaracitse muri iki gihugu. Wambwira gute yuko bari kuzana ibintu by'ubutinganyi muri iyi nzu yanjye? Mbabwira rero, ufitemo amayinite de. Amayinite? Genda bura. Aya nawe wijya ubiga isambo bigeze aho ngaho. Amayinite ndayafite, ariko se oya, nta by'amayinite, barayisohokamo. Kagame ni mama bwayo nyinagira. Simbyumva. Ntabwo nyine. Simbyumva, simbyumva. Akangana kavomero ko mbona sara mwarakaranye byagiye. Oya di, ibi bintu ntabwo tubyumva. Hari amakuru tu Yesu we. Bimeze ute se? Nta kuntu nge ibi bintu simbizi, ibintu biri hano. Tutaka. Kavomero, bimeze ute? Kavomero mabere gandi. Kaganga, bimeze ute utari? Ndetse aho ndashaganga hano muri uru rugo rwanjye. None. Ngewe ngo ndeshe inzu abasore, nzi ngo ni abasore, kumbi ni abakobwa bibereye abakobwa. Ibyo bintu birashoboka? Iyi nzu ibamo abatinganyi, nanjye ndabizi. Eh? Ibamo abatinganyi pe, ni abasore babiri. Ku munwa wa Kavomero nari nzi yuko rwose abesha kubera icupa aba yafashe. Oya pe, nibyo, nanjye ndabizi. Ubwo ubimbamirije rero barayisohokamo. None nibyo wari uzi? Ntabyo narizi, nimba Ni gutyo. muyimana. Rero nanjye ndabizi. Njye ntabyo narinzi pe, ntabyo narinzi. Kavome, tugende. Ntundebe. Urebe. Ntundebe. Reba umwaka, aka kanya mfite umujinya. Yes, Ubu se iwe. ukwezi ntabwo nguhomba. Ufite umunyabiganga. Ukwezi ntabwo nguhomba. None ndivuga. Baranzokera mu nzu, baranzokera mu nzu. Ntabwo Imana. Abakirisitu, Nyagasani. Yego. Umva, aka kanya Kavomero, Kavomero we. Byanyu byose murayisohokamo. We nakondesheje inzu yanjye ntabwo mwaba fungura mbere nzobora ufungure. Igisaza kivuye se. Wegere. Kaburetse, kaburetse. Azokera mu nzu. Twinjire, twinjire, ndabona Uranzokera mu nzu, nta muntu wongera kundarira mu nzu. Ibi si byo muraragaho muri yaba nabona agapolisi, yaba nabona agapolisi. Uranzokera mu nzu. Bimeze bite? Uyu nguyu mperutse kumukondesha iyi nzu, amazina ye yitwa Bikokora, uyu nguyu yitwa Kadomoro. Ntabwo witwa Kadomoro. Ngo njye ndimbwa, ngo njye ndimbwa, vuba munyure hano. Ni iki kimenyetso? Ndavuze ngo munyure hano, mugende, muve hano. Kumva ura buryo. Mugende. Akuvuga bazi ruki yawe. Simwe abamuzi ngo ni abakobwa. Ese uyu nguyu ni umukobwa? Uyu ntabwo ari umukobwa. Umva iryo jwi ryari kuvuga, umva iryo jwi. Iri ni ijwi. Gusa uwo niba urafunga ibizu byawe wabifunga akavana. Mumvire hano, mumvire hano, ibyanyu byose nabisomye. Mumvire hano, mumvire hano. Mbese amafaranga nakusha nigende. Twabuze inzuzi. Data we, mukuru wanjye Kavomero yarabimbwiye ndahakana. Ntazi umukobwa witwa Korodine, arabimbwira ndahakana. Ngesha ganga inzu yanjye mugira agatobero. Tudusubize amafaranga yacu tugende. Tuzi ko ari abakobwa bose. Wowe nawe wambara kuvuga iki? Uje ukora iki? Ako si ubwamwe mwabuze abakobwa, mwabuze abakobwa. Ni abagabo, ni abagabo. Ntabwo ni ibyo uri kuvuga. Amasezerano tugomba kuyasesa. Amasezerano yahise. Turayasesa. Mumvire hano. Dore aka ngaka ukuntu kaba kegeze cyane. Nyiracyo tugende. Yewe, niko bikorwa. Waje umbwira ngo iki? Waje umbwira ngo iki? Ubu ni ngombwa ko dufata nk'ibiti. Oya, waje umbwira ngo iki? Ese ubu ko Ubu se ndi uri umugabo, ntibiri kugaragara ndi uri umugabo. Utumye abakiriya bacu. Nase ukuntu umushinga urimo. Ese uko twe tuza bakatumena. Dore, dore Kadomoro. Uyu si Kadomoro? Umuvuna muheta ngubite mukuru wa mukuru wanjye yandize iyo ngoyi. Umuvuna muheta ngubite uhagaze, umuvuna muheta. Mumbwire hano. Fata. Mumbwire hano, mumbwire hano. Wavuye. Nta kuntu njye nakubaka inzu nindagize ingegera ngize zingubite. Muve hano, mugende, mugende. Amasezerano yanyu yarangiye, mugende, mugende. Ntabwo mugomba kunyinjirira mu nzu. Mugende, mugende. Umwamukorera azaguhera. Mugende, muve hano, muzashake izindi Mugende. Wanjye basiga babyaye abagabo. None zijaga watubabara ubutinganyi tukabupfa. Mbababarire ubutinganyi mu bukwe, ko mutambwije ukuri ngo mbakodeshe inzu yanjye, muzi ko muri abatinganyi. Nyine natwe ni imibereho twabonye twinshi, turavuga ko tugenda bakeneye nabwo. Kadomoro, Kadomoro, uribuka amagambo yambwiye njyewe? Nyine kwari kugira turebe kuba aho twajya twarambika amasaro. None kureba aho wajyama, waza ukabimbwira ng'umubyeyi, ngabafasha ng'umubyeyi. Na kiriya kikoni njye nari kukibatiza mukajya mukiryamamo, ariko mutagiye kunderera inzu mwaka koko. Mukuru wa bagende, ntibagende. Ndetse handi ikavomera, ndavuze uti. Urubanza rwaciwe, mugende.